kanya hari abantu bashobora kuba bifashe ariko babikunze yabashimishije utugambo nk'utu ngutu turarema akenshi cyane tubashiremo yasubiremo ayo magambo n'ukuri ngo babarira abagukomerekeje ngo ntukabange ahubwo gabanya kubiyegereza cyane wirinda yuko bakongera kugukomeretsa nanone ngo ntugakunde umuntu umukobwa cyangwa umuhungu ufite ubwiza ngo uzakunde umuhungu cyangwa umukobwa uzatuma uba mwiza. Oh my God. ngo niba Imana atari gukemura ikibazo ufite iri gukoresha icyo kibazo kugira ngo ikwigarurire. ngo niba ubona imizi y'ururabo yacitse ikomeza kubira ururabo rutagifite ubuzima. niba ubonye umukunzi wawe yarahindutse muhindure ngo n'ibyanga umureke wigendere. rimwe na rimwe ngo si ngombwa kwishimira intsinzi cyane, tuza ngo ntugasamare kugira ngo umenye neza niba ibyo byishimo bizaramba. ngo ibyishimo bibi biragatsindwa birutwa n'umujinya mwiza. ngo hari igihe ikipe itsinda igitego kimwe ikishyurwa ibitego magana. ngo jya utangira umunsi unawusoresha isengesho Imana iri kumwe nawe ngo ntuzigere utsindwa. ikindi ngo sinzi umubare cyangwa uburemere bw'ibyaha wakoze, icyo nzi cyo ni uko guhera ubu ngubu wakwihana ugahinduka ukaba umuntu mwiza wa wundi waza yifuza kuba we. ngo ntukanenge ngo urengere, jya wibuka yuko turi mu isi. niba mugenzi wawe hari ibyo adashoboye, ibuka yuko mwese muri abantu kandi mwese muva amaraso. ngo aho isi igeze jya wibera buri kimwe, ntukingingire umuntu kukubera inshuti cyangwa kuza mu buzima bwawe. iteka kuguhatiriza ibintu ngo bibe nyine ngo birangira ubabaye. wibere inshuti, wibere umukunzi mbere yo gushaka undi. wiyubahe umenye yuko umubiri wawe ari ingoro y'Imana. ibindi byose ngo uzabihabwa n'Uwiteka. Amina. Amina. Uwangira Diakoni koko urumva wambwire mukecuru namwungiriza. abantu badukurikiye aya masaha ati niba dukurikiye ariko jewe uta ku cyumweru urumva uri proud guhagarara imbere y'imbaga nyamwinshi kabwiriza gute se kandi n'undi kubwiriza bro imbaga nyamwinshi magaze buri nayo. n'amagambo meza kandi akomeye meza cyane kabisa. byanze bikunze kano kanya hari umutima ushobora kubufashije wowe utabizi. appreciate brad. Okay. ni by'agaciro kuba ndi kumwe nawe.